mbere yo kujya ngo ngire icyo mbivugaho mbere na mbere nsabye Imana imbabazi nsabye Imana imbabazi kandi Imana iri mu mutima w'umuntu kandi by'umwihariko nawe musabye imbabazi cyane musabye imbabazi cyane ndetse n'abakunzi ba Zaburi nshya buri muntu wese wakunze Zaburi nshya cyangwa se ukurikirana Zaburi nshya musabye imbabazi nciye bugufi imbere ye noneho rero hamaze kubaho ifungurwa rya Prince Kid bamufunguye haje gukenerwa umuntu utanga ubuhamya uvuga ko yarafunganwe na Prince Kid none nawe nyine yafunguwe icyo gero nibwo bamumagaye mvuga ko nari mfunganwe na Prince Kid namaze imyaka 5 muri gereza babwira yuko uyu nguye atari Jado babwira yuko uyu nguye ari Viateur icyo gihe nza kuza kuvuga yuko mfite imanga ubwo uri kumva rero abantu bari basanzwe bazi Jado baravuze ati ni impanga ya Jado iyi ni impanga yari ifunzwe koko niki cyatumye uhitamo gukoresha Nyarudindiri kuki utafasha abandi impamvu muri kano kanya none byose birangiye bihindutse ubusa ndavuga none wongeye gukintu gisigaye nukugwa mu biganza by'Imana ngapfa ariko ngapfira mu biganza by'Imana ubu ngubu nabwo navuga ngo nta zindi nzozi pe kuko nta kindi kintu mfite yes hanyuma se Jado uyu munsi wa none ara abantu bakubonye bavuga ati uyu muntu twamubonye nsaba imbabazi bwa mbere tumubona nsaba imbabazi bwa kabiri tumubona nsaba imbabazi bwa gatatu tumubonye nsaba imbabazi bwa kane bwa gatanu none aragarutse gusaba imbabazi niki kitwizeza yuko Jado turimo turareba yahindutse koko Zaburi nshya yes bakunze bazamuri cyo twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mukomeze mugubwe neza aho muri hose kandi kugira neza kw'Imana gukomeze kubabaho aho muherereye hose hanyuma nitwa Plaisir hanyuma y'inizabone nshya murimo murareba imbere yanyu murahabona umuntu w'umugabo cyangwa se w'umusore birasa guterwa nuko ari buze kutwibwira ariko ngira ngo muramubona rwose ndagira ngo tumwakire kuri Zaburi nshya ntekereza ko abenshi mushobora kuba mumuzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi mushobora kuba mwanamubonye kuri Zaburi nshya cyangwa se mukaba mwanamubonye no ku zindi mbuga zigiye zitandukanye ariko ubu noneho ari kuri Zaburi nshya nyuma y'igihe kinini cyane mutamubona aceho iminsi kuri Zaburi nshya ndagira ngo tumwakire kuri Zaburi nshya nanone uraho neza papa muraho neza Yesu ashimwe cyane Yesu ahimbazwe umeze neza umusimbuze ngo umeze neza naba mbeshye harabura iki nabwo meze neza kuri umusore ukiri muto harabura iki ya ndacyari muto ariko buriya hari ijambo nshaka kuvugaho nge najyaga numva kuva kera wenda no mu bwana ariko uyu munsi maze gusobanukirwa uburemere bwaryo buriya ijambo rivuga ngo kuba gukizwa nabi bitera umwako numvaga bavuga gukizwa nabi bitera umwako kandi kuba umunyabyaha nta kindi kintu umuntu ashobora gusarura uretse urupfu yes ngira ngo nibyo tugiye kuganiraho tugiye kubiganiraho ariko ndagira ngo utangire wibwira abadukurikiye kuri Zaburi nshya kuko igihe tumaze tutari kumwe ni kinini cyane ku buryo kubibwira rwose ntacyo byaba bitwaye ko ari abatakuzi ya amazina yanjye ni ayo niswe n'ababyeyi nitwa Ndayambaje Shabani mu rugo n'abasiramu birumvikana ariko abenshi bazi Jado Jado cyangwa nsenga Jean Dodie yego Jado nsenga uri umukristo usengera hehe ya ndo umukristo nsengera DPR cya hafi paruwasi ya cyahafi yes hanyuma utuye hehe uyu munsi wa none ndimo ndacumbika ahantu hitwa mu gacinjiro yes turi kumwe na Jado nsenga abantu benshi bazi mu muzi kuri Zaburi nshya mu muzi kuyoboka amana mu muzi namubonye kuri kwisezerano wagiyeyo
kwisezerano cyano zose yazigiyeho kabisa arazizenguruka hanyuma aza no kuba n'umunyamakuru ku kinyamakuru ntibuka neza ukuntu kitwa ariwe uze kutubwira ebane bintu birakomera kabisa abantu benshi baramuzi ngira ngo rero nibyo tujye kuganiraho gatoya cyane hanyuma ufata agatebe wicare wumve hanyuma unige ariko kuko nicyo gitumye Jado uyu munsi wa none ari hano kadutangiye dusenga mu izina rya Yesu ndagushimiye Imana Data twese uri mu ijuru urera kandi urakiranuka mu byo ukora no mu byo uvuga urakiranuka uri Imana ivuga igasohoza nta jambo na rimwe wivugiye ryakunaniye gusohora haba icyiza cyasohora ku muntu haba n'ikibi byose biba bivuze urabirinda kugeza bisohoye nyemere rero uzubane natwe mureke no kanya uheje icyubahiro kandi ikiganiro tujye kuganira bigaragare ko rewe wenyine ukiranuka hanyuma twebwe tukaba turi abana bawe babiheshejwe n'amaraso ya Yesu Kristo yonyine bituma natureberamo ko tubona nk'abakiranutse ndagushimiye cyane kugize neza kandi kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen Jado karame duherukana ryari duherukana ndumva ari muri 2021 2021 ngira ngo niba mbyibuka neza ikiganiro twakoze cyari ikiganiro cyo gusaba imbabazi gifite intego yo gusaba imbabazi kandi kuba narakwakiriye byagaragara birumvikana ko nari nakubabariye hanyuma nabo wasabibaga imbabazi bwo kuri Zaburi nshya ndabizi neza ko benshi bakubabariye ariko hari abagize impungenge cyangwa se batabyizeye neza imbabazi wasabye yuko zivukuvuye ku mutima bajyana comment bandika zigiye zitandukanye ndazisoma ndabihorera sintegeza ko nawe waba utarazisomye kuko niwe babwiraga cyane by'umwihariko ariko none uyu munsi wa none turongeye turabonanye ngira ngo uherutse kunyandikira ndumva ari mu cyumweru gishize ari nko kuwa gatatu kuwa kane ukoresha nimero herwa na 80 iyo nimero nyandikira waranyandikira uravuga ngo yanga akunze azabona icya batwumve neho tujye guhera ikiganiro wanyandikira uvuga ngo yes wanyandikira umbwira ngo mwaramutse neza Yesu nashimwe warampanuye nanga kumva none mpombye buri kimwe gusa uwishe ntaririrwa ariko warakoze cyane ni Shabane ndakubaza ntibyagenze gute niwansubiza hanyuma urongerani kuravuga ngo mu byukuri iyo mbimenya ko inzozi z'ubuzima bwanjye zizarangirira ku myaka nk'imfite iyo menya agaciro k'icyizere nkamenya ko kwizerwa ukabinyangamugayo ari bwo buzima nirukiye iby'akanya gato none nanjye ndagiye mu kanya gato ubu nta nzozi kuko gutakaza icyizere mu bantu niko gupfa kwanjye Shabani nanze kumva inama zawe none mpfuye rubi gusa nta kundi uwishe ntaririrwa mwarakoze kubgaburi kimwe aya magambo ndi gutekereza ko ari amagambo munese yakumva akamutera gahinda nange ndimo kundi umuntu nikize mu mwanya wa mita mbyumva cyane nuwa dukurikira kishyira mu mwanya wa yahita byumva cyane kandi kabiha gaciro ariko naravuze nti nkwiriye kuguhamagara Shaban kuko hari ibintu byinshi wagiye ukora bikajya no ku mbuga zitandukanye wenda abantu bakagugira imwe abantu bagukundaga ari benshi donc ingaruka z'ibyo wakoze zageze no ku bantu benshi by'umwihariko none n'umuntu akurebye gutya abona ko wahindutse warahindutse sinzi terme nziza ndibuze gukoresha ariko warananutse ubigaragara warananutse uretse no kunanuka ubuzima bwaranze warananutse ubuzima bwaranze warirabuye cyane hari ukuntu nakubonaga nkabona urasa neza umusatsi ukabona uri ku murongo neza wambaye ishati imeze neza watebeje kuri munesa kubonaga avuga ati uyu muntu ni umukozi w'Imana rwose kandi n'amagambo avuga muri we yabagara amagambo meza
ndumva nifuza ko duhera hasi rero duhere hasi tuganire Shabani ubundi wakijijwe gute byaje kwanga gute harabo vuze ngo nakugira inama banga kunyumvira ndabyuka ubwo nize kugubwa nti ibi bintu nubikora uzabimbwa mbikubwira ndahantu ndabyibuka neza twicaranye wambaye na karuvati batebeje n'abandi nuko ribi nibi abavuga butumwa abana bakora uzabimbwa ngira ngo uranyumvishe ariko ndabyibuka urabyibuka icyo gihe twari turi tugiye gukora ikiganiro twatugiye gukora ikiganiro mbanza kuganiriza ngiye umuntu wese duwe bwa mbere nabanza nkamuganiriza none urambwira ngo sinzabibandi yego suzabibandi yes none ubundi Shabani yakijwe ryari kuyanye mwavutse muri abakristo wakijwe ryari wenda abantu barihangana guhera aho hasi no kugira ngo abantu babanze bumve intandaro y'ibi byose hanyuma tuzagira umuntu ugwa mu mutego nk'uwaguyemo hanyuma nabo gusengera n'abashobora kugira ikintu bakora bamenye byose ahantu byavuye kuko Imana yacu igira neza n'urukundo hari umugani w'umwana w'ikirara uriya mugani urangisha cyane yuko nta namwe habi satani yageze umuntu ngo Imana ibure kuwamukura nayo mpamvu igihe cyose duhora tuvuga ngo Imana irera kandi dukwiye gukira umutima nk'uwari muri Kristo Yesu so Shabani rero wakijwe gute mu muryango w'abakristo w'abayisilamu Ya murakoze cyane wenda reka kujya ngo nsobanurira abantu neza babyumve nagaruka nyuma gato wenda ngo mu mateka na mbere yo gukizwaho njyewe mfite papa ariko mfite muka data ni ukuvuga ngo nakuriye mu basilamu nkura mu buzima bw'abasilamu icyo gihe ndabyibuka mu rugo twari dufite ubushobozi ubona ko dufite ubushobozi ariko harukuna ibintu bigira ngo bikananga noneho icyo gihe muri karitsiye hari umuhungu witwa Gatebo nakundaga kurangurira nabwo nikoreye ibintu by'imizigo icyo gihe ndabyibuka narakizwa hari icyumba rero cyitwaga icyumba cy'abanyamugisha cyari kiyobowe n'umupapa witwaga Karasanyi basengaga kwa gatatu noneho hakaba hari umupapa rero navomeraga amazi witwaga Jean Paul noneho umunsi umwe aza kuza kunjyana muri icyo cyumba icyo gihe nari mfite uburwayi bwo ku maguru haraje ibintu bimeze nk'amaga ku buryo hari igihe hajya gutyo kabona harimo haravamo amaraso ebana byaranze gukira baravuje mu rugo twaragiye mu bagorozi byaranze icyo gihe Jean Paul aza kuza kunjyana muri icyo cyumba anjyanye muri icyo cyumba icyo gihe baransengera bamaze kunsengera nza gukira ubwo ni ukuvuga mu ncamake maze gukira rero icyo gihe we yasengeraga mu cyaha hafi kuri ADPR aza kuza kungira inama yo kuza kuri ADPR n'ubundi nkaza kwiga umubatizo nkazanabatizwa ariko nza kuza guhura na risk zikomeye cyane z'uko mu rugo bari abasilamu kandi abasilamu b'indani kandi buri yuvuye muri isilamu hari igintambara z'ibintambara zinakomeye cyane icyo gihe nza kuza kujya risk z'uburyo nindamuka ngiye mu mubatizo kwiga umubatizo nkanabatizwa nkajya muri ADPR nekereza ku ngaruka nzahura nazo nsanga nshobora no gucibwa mu muryango ariko hamwe n'Imana kubera ko ibigufiteho inzozi cyangwa igufiteho umugambi yo yemera ko biba uwo mupapa arambwira ati wowe ikintu cya mbere tera intambwe ibindi birekera Imana izabikora nuko byagenze icyo gihe ndabyibuka mbura nk'iminsi itatu ngo mbatizwe nibwo nabwiye mu rugo mbabwira yuko mfite gahunda yo kubatizwa muri ADPR ndi no kwiga umubatizo ndabyibuka icyo gihe papa yarambwiye ngo nupfu zihamba amaze kumbwira gutyo mukada ataravuga ati cyakoze wabyaye ikigoryi akimara kumbwira gutyo nibwo naje gutekerereza umumatwa duturanye witwaga Filimene arangije aza kuza kuhita ndangira akazi Bugesera ahantu mu rugo za kariyeri njya gukora akazi Bugesera nza no kuza kubatizwa maze kubatizwa biza kuza kuba ngombwa yuko aho ngaho nakoraga naho akazi gahagarara bagiye hanze nza kuza kugaruka maze kugaruka nangira kubatizwa urikumva naje kubatizwa maze kubatizwa hari ukuntu rero Imana ishobora kugwa impano mu gihe kirekire hari n'uwiyiha muri ako kanya icyo gihe ndabyibuka nibwo niyumvagamo impano cyane cyane yivuga butumwa niyumvamo impano numva ndi umunyamasengesho icyo gihe nibwo natangiye rero kujya nyobora amateraniro y'urubyiruko ku wa mbere n'amasengesho ngaruka kwezi y'urubyiruko ku rusengero ubwo rero niko Imana yagendaga ikura niko Imana yagendaga ikura ahantu napfiriye rero ni hehe ahantu napfiriye ni uburyo naje kuza gufata
bwa buzima bw'ubukene nabayemo na bwa buzima bubi nshaka kubuhindura iturufu kugira ngo byibuze ndebe ko none nangira gushaka inzira yo kwirwanirira kugira ngo byibuze hagira ibyo ngeraho nibwo uri kumva na se ninjira mu nzira y'ubuhemu yego umunsi nakandagiraga kuri social media waramaze imyaka ingahe ugira waramaze imyaka ingahe ubwiriza ubutumwa ukijijwe nabatejwe 2016 kwitari mu kwezi kwa karindwi na mu kwezi mu kwa 10 nangira kubwiriza ubutumwa maze kubwiriza ubutumwa mukugwa nokuvuga ngo nabatejwe vuba ngo vuba kuko 2019 nari namaze guhananuka kuko icyo genda byibuka mu itangiro ryo guhanuka kwanje mbere bwona nkwaga mukaru ku rusengero y'ijana narya nirinda zirigira y'ijana nkumva birahagije nkumva ko mfite ibicere 200 ari umugisha ariko izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro ariko munsi satani yanyongoreraga kujya kuri social media nkakandagira kuri channel yitwaga ubugingo bushya Gospel TV umunsi nakandagiragaho ndi kuvuga ubutumwa nibwo umwuka wo kuvangirwa n'umwuka w'ubwibone watangiye kuza nakoze narabwirije mu kubwiriza sibana kireba ntibongera kunumira nza kujya kuri himbaza ngiye kuri himbaza ndabyibuka kubwo umugambi w'Imana nabwo yashaka ko njya kuri social media bitewe nuko Imana yanjye ari kiri hasi kandi n'imbaraga zanjye zari ziri hasi ku buryo hari imyuka nari kubasha guhangana nayo icyo gihe ndabyibuka njya ku bugingo nako ngiye kuri himbaza hari azakimihurura nibwo nakoze impanuka najyanye n'igare ariko mbere yo kujya kuri himbaza nabanje kujya kuri channel yitwaga TV bose babireba aho ngaho ho umuntu ndabyibuka nibwo yamaye 100,000 noneho binyica mu mutwe icyo gihe noneho nangira kujya mura na bamwe mu bantu nabonaga babwirizaga ubutumwa bahanuraga baba bishop noneho batangira kunyereka batangira kunyereka inzira y'uburyo nahanuranye n'ubuhanuzi bw'ibinyoma nkinjira mu bintu by'imyuka nk'iyo ngiyo nibwo natangiye guhanura mu myuka nangira guhanura tu kandi nafite impano yo guhanura koko wa mugani hari ukuntu wirukanye ushaka iby'isi bikaza vuba donc wahise wiyita umuhanuzi kandi utari umuhanuzi wari umuvuga butumwa usanzwe ubwo rero icyo gihe nta kindi kintu cyabayeho natangiye guhanura koko noneho ntangira kujya mbona amafaranga ariko nazi ngaraza ati noneho n'ubuzima n'impinduka butangira guhinduka icyo gihe nibwo nishoye mu byaha by'ubusambanyi nishora mu byaha by'inzoga ubwo uri kumva tayari nyine ubwiza bw'Imana n'igikundo cy'Imana byari bimaze kurangira kandi uri kumva ubwo bwiza bw'Imana n'icyo gikundo niwo mutungo nari mfite bimaze kurangira rero icyo gihe none nangira kujya mbona ibyo bintu ariko bitavuye mu biganza by'Imana noneho nibwo naje kuza guhura n'umuhanuzi witwaga Maranada aramanurira icyo gihe ngeze ku rusengero ndi ku kiraro ndabyibuka yaje afite inkoni arambwira ngo Imana iravuze ngo ugiye gusubira mu buzima wahozemo buri kimwe cyose ufite ugiye kugihomba ubwo warimaze kugira ibintu bimeze bite icyo gihe ubwo uri kumva nari maze kugira uburyo bwo kwishyurira chambrette yanjye maze kugura matora mfite televiziyo 32 mfite nyine ibyangombwa byose nyine nambara neza nibwo icyo gihe wambonaga uri umusore ugezweho ndi umusore ugezweho urumva rero inkweto ya 33 buri kimwe cyose sinibuka ko igihe Imana yanshakaga nari mfite ipantaro imwe n'ishati imwe ishati ya move n'ipantaro y'umweru yego nakanuza nagakweto kari karashaje Imana yamwe ngo ngiye kugusubiza muri bwa buzima ibyo sinabyumva nyine bitewe n'uko nari namaze no kuvangirwa nakiri mu bintu by'Imana none nibere mu buyobe gusa ubwo urumva rero icyo gihe nibwo umutima wari waramaze guhinduka kahebwe rero ebana noneho nangira kujya nkoreshwa uburyo bukomeye cyane kuma YouTube noneho abantu ndagenda ndabavanga ndagenda ndabacanga ku buryo umuntu yambonaga nza gusaba imbabazi ejo akahita abona nongeye gukora ibindi bikosa ejo nkongera nkasaba imbabazi ku buryo n'agakiza kanjye ubwako ntabwo kari agakiza kuko n'umuntu udasenga ubwe yabonaga ko ntagakiza karimo kuko nageze ku rwego rwo gusaba imbabazi abantu bageraho ngaho batangira kwibaza uyu muntu n'icyo uyu muntu ninde none ku buryo natangiye kujya nkoreshwa none ibintu by'amakontent abantu bakankoresha ibintu by'amapranka ku buryo nageze ku rwego rwo kumva ko buri kintu cyose umuntu yankoresha nagikora kuri YouTube
ibyo bintu byaragiye biramanura ku buryo umuntu wamaga icuma akankoresha icyo ashaka byanakarizaga icyizere nka 70%. Kugeza ku rwego ibintu byose natangiye kujya ngurisha nkagurisha ikintu nkavuga ngo ejo nzagura ikindi amafaranga naboneke ejo nkagurisha ikindi nkavuga ngo ejo amafaranga nzayabona ntaboneke kumbi ni kwa kundi Imana yatangiye kubiyoyora byose ni ukuvuga ngo nageze ku rwego nsigarana umukeka mu nzu gusa ndabyibuka nigeze no gufotora ka video ndakakoherereza nsigaranye mu mukeka ninjerekana kandi icyo gihe wari wambwiye ngo bakwibye kandi umbeshye icyo gihe bwo nari nakubeshye narakubeshye pe narakubeshye rwose na kuko ni nayo mpamvu misemo kubikubwira rwose ibintu byarayoyotse birashira birarangira nta kindi cyabayeho nari ngiye gufata umwanzuro wo gusubira mu rugo ndavuga nti sinasubira bitewe n'uburyo navuyeyo icyo gihe noneho nje uri kumva nyine wambajije igihe uburyo nakijijwe nige nakirijwe hanyuma ujya kuza kuri Zaburi Nshya ndi gutekereza wa maze igihe kinyonyora ku macano menshi nange urampamagara ntegeza ko nawe wari wabonye ko hari ahantu ho kubona akaryo kiriya gihe wari warabitangiye ibyo bintu igihe nazaga kuri Zaburi Nshya igihe nazaga kuri Zaburi Nshya ibyo bintu nari narabitangiye nari narabitangiye pe tuganire rero avuga uti uyu ni umusazi eho yatwaraganiraga ariko nge ngumva yuko mu buryo turimo turaganira muri icyo gihe numvaga ko no kuri Zaburi Nshya byakwaga byakunda hari inyungu ndi bukure uri buze kwakura niyo mpamvu izo nama za wangiraga sinazumvaga ntago azumvaga kandi zari nama zikomeye zisa nkaho zirimo zirambura mu gihe kizaza ari cyo kikingiki ariko sinazumvaga ubonaga ikintu cyambe nari narahindutse umweskoro nari narahindutse umubeshyi nari narahindutse umutubuzi ku buryo buri wese wambonaga ntiyabyemeraga ahubwo na nyuma yaho y'igihe nazaga gusaba imbabazi nabwo urabizi ko nakoze ikindi kintu nabwo kidasanzwe aribwo nari nangiye kujya nkubeshyera nicyo nangiye kukubaza hari content wigeze gukora content zo kuvuga ko ngo umupasiteri ngo aje ndumva niba ari kumwe n'indaya niba ari kumwe nabastari sinza abantu bavuga ngo hanuye ko ngo bazabana ndajya ngo unyibutse Keza na Yaka Keza na Yaka Kigali 250 kuri Kigali 250 nabyo byari ntuza byari prank iyo ngiye no kuvuga iyo ni nayo yansenye prank ni ibintu abantu baba bateguye bakabikora byateguwe ariko abantu babireba bakajya ngo ni ibintu byanyabye bakajya ngo ni ukuri ariko ari imibeshyo we inshingano warabwaye ngo nizihe nge w'ikintu bari barambwiye bambwiraga ko ari uguhanura nge bakanyishyura gusa kuko ngewe ikintu cyabayeho iri prank yateguwe igitangira kuko ni nayo prank yankubise hasi ni naho Imana yankubitiye hasi noneho bayiteguye igitangira uburyo baje guhura uburyo baje gukundana hari hagezwe uri igihe cyo kuvuga ngo barimo barategura inzira yo kubyara yego none cyo gero banyenera nk'umuhanuzi ugomba kuza ngavuga ko keze inda yari yarazinzwe ariko Imana yizinguye bagiye kubona umwana kandi cyo genda byibuka bana yanakuyemo amafaranga menshi wo keze abantu bamufasha nyine uzabyare neza ibintu byinshi ubwo urumva rero cyo genda narahanuye ndavuga ngo inda yari yarazinzwe ariko Imana irayizinguye ndabyibuka icyo gihe nibwo bukeye bwaho nuzayaka Imana kumi nyine nitangira cyo nigiye cyo kunsenyera yari giye kunkubita hasi icyo genda byibuka nibwo keza ngo nako yakayahamagaye keza ngo nkasamana n'izijoro ngo yakayasinze keza aramubwira ati hoya hoya ntabwo wimpamagara ya masaha uri mu kabari nuzayaka rero ngo yumva ngo baramusuzuguye nibwo yagiye kwa Yago avuga ko ibintu byose byari pranka byari ibintu byo kubeshya icyo gero nibwo nahise njya hasi njya down yego none se baguhaye angahe bariya bampaye 30,000 30 uravuga uti abasanzwe banzi ndi umuvugabutumwa nibashaka babona ndimo ndatwika ntacyo bimbwiye mu mutwe waba gutekereza iki se uri kumva ikintu narebaga n'irari ry'amafaranga ntabwo narebaga ubukristo agaciro k'ubukristo n'agaciro k'ubugingo yego njyewe narebaga amafaranga nareba n'ingaruka zabyo njyewe narebaga amafaranga mvuga ni buri kimwe cyose bankoresha nagikora kubw'amafaranga ndimo ndarwana no kujya nazasubira muri bwa buzima kandi ahubwo ariho noneho ngiye gusubira noneho binateye ubwoba yego ubwo urumva rero ni Keza na Yakabo ngabo nibo yego
Hari ibindi bigano wakoze ugiye ukora wasinze byabaga ari prank cyangwa wabaga ko wasinze yari prank mhm ariko iyo prank nubundi izona nkwaga zari inzoga icyo gihe nari ndimo ndanywa score score kuri ni Dream TV wari kuyinywa byanyabyo nari ndimo ndayinywa none se watekerezaga iki ku bantu bakuze nk'umuvuga buto na amafaranga nyine ubwo rikumva nari naraguye byari byararangiye kuko kiragihe nkora icyo kiganiro nari nararangiye narabaye down nta kintu nubundi nsigaranye ahubwo none uko inzira ndima ari inzira yo kuvuga ngo ngiye gushaka amafaranga bitewe nuko numvaga ngo maze kubaka izina none runaka numvaga ko buri umwe wazajya nkoresha ikintu runaka yajya nyishyura ndavuganire kabaje bankoresha nta kibazo yebe ko nazagera ku rundi rwego none ivuga butumwa ndikira ku ruhande wo Kristo mbukira ku ruhande noneho mbu wise uteye ahubwo navuga ngo ndenze n'abisi yego nibwo natangiye kujya nkura nanywe inzoga bakamuza n'abakobwa b'indaya byinshi bijye bitandukanye navuga ngo mu minsi yanjye nakoze amarorerwa ateye ubwoba watahuri wenyine se nataha ndi ngenyine ugeze mu rugo uri wenyine mu gihe cyo kwitekerezaho cyangwa gutekereza ku byo nta mwanya kwitekereza kuko ni impamvu nta mwanya kwitekereza aho ngo twabaga turi kumwe hari giye bangwaga amayoga nange ngashidukana ngo inzoga bikarangira rero nguye aho ngaho no kuvuga ngo umwuka w'ubwihebe n'umwuka wo kwirwanirira niyo myuka yari inyoboye kandi ndizera neza yuko icyo gihe ndi muri ADPR buriya ADPR nayo hari ikosa rimwe igikoro igahagarika umuntu yamuhagarika nimenye ngo se wa muntu twahagaritse abaye hati no kuvanga rero nari ndi mwisi ya ngenyine ubundi njya nkunda kubivuga bavuga ngo buriya ikintu cyambere buriya ADPR ni rimwe mu matorero rifite umwuka w'Imana no kuvanga rero iyo bagwagaritse bakagushyira inyuma y'itorero bagukuye mu bandi ni ngo gufata inzu imaze nk'imyaka 15 itarimo abantu yego kwa kundi ba yaramaze kumenagurika yaramaze gusaza hazamo ibyatsi bikamera incishi zikaza imbeba zikinjira n'umukristo rero washyizwe inyuma y'itorero nta kindi yadakurikiranwe ubuzima burangiriraho ngaho ubwo urumva rero nanjye icyo gihe nibaniraga nabo hanze kurusha kubana nabo mu rusengero yego kuko urumva ko n'icyo gihe nararaga ngenda ntabwo nari mfite aho kuba nagenda nkajya mu kabari kitwa Havana nkarara nicaye ipaka mu gitondo nkabyuka ngenda yababa we hari inshuti wari ufite muri kiriya gihe z'abanyabyaha n'abapagani kuki batakucumbikiraga impamvu batari kuncumbikira buriya niyo mpamvu bajya bavuga ngo Satani ahemba nabi Satani we yamaze kubona icyo ashaka n'icyo agukeneyeho arakureka yego kuko abavuga ati byange bikunde n'ubundi ndamwifitiye nta mwanya mfite wo kuhangana nawe urumva rero icyo gihe nanjye Satani yari yaramaze kunshyiranze we yanyerekaga ko byakwanga byakunda n'inkomeza gukoreshwa ibyo bintu byose nzagera ahantu heza yego ndaza no kuza kugaruka ku kindi kiganiro buriya hari ikiganiro sinzi niba utarakirebye nakoze vuba aha ngaha haciyemo igihe gitoya ndumva nta mezi atanu aciyemo ari naho nahise mfatira icyemezo cyo kugaruka ku mana ndavuga nibyibuze nubwo nta kintu mfite nubwo nta muntu mfite nanone kandi nzapfire mu biganza by'Imana ari nayo mpamvu nandikaga izo message ni ikiganiro nacyo nakoze giteye ubwoba cyo kinakomeye kimeze gute ni ikiganiro nakoze kuri The Choice nyikora no kwa no kuri Bagti kuri Big Town ni prank bamamagaye kuri The Choice bambwira ko bashaka gukora kuko bari bamaze kumenya nyine nk'umuntu wa prank nyine uzi gukora prank zigafata cyane icyo gihe rero nibwo habagaho ifungwa rya Prince Kid noneho rero hamaze kubaho ifungurwa rya Prince Kid bamufunguye haje gukenerwa umuntu utanga ubuhamya uvuga ko yari afunganwe na Prince Kid none nawe nyine yafunguwe icyo gihe nibwo bamamagaye mvuga ko nari mfunganwe na Prince Kid namaze imyaka 5 muri gereza babwira yuko uyu nguyu atari Jado babwira yuko uyu nguyu ari Viateur icyo gihe nza kuza kuvuga yuko mfite imanga ubwo uri kumva rero abantu bari basanzwe bazi Jado baravuze turiya ni impanga ya Jado iyi ni impanga yari ifunzwe koko ariko cyane abantu bagatse no muri comment baravuga batereka reka ni Jado ariko njye w'ikintu navuga muri kano kanya nitaye wenda ku byabo ba The Choice ku byabo ba Big Town ndetse na Satani
waneze uwo mutego na Big Town ari kumwe na The Choice no kuvuga ngo nakoreye habiri na nyuma bakomeza kujya baza no kunsura ngo nuya hantu mu buzima ngo ndi mu buzima bubi ngo baje kunchakira support kuri The Choice nacyo kiriho ngo nsige nsangira n'inkoko ninuza ninjangwe nyuma yaho nabwo Big Town nabwo baza kunjyana hano mu Kinamba ngo ndi koza imodoka nyuma nabwo baza kunsanga ngo tuza gupanga indi content ngo ndi guteka ibirayi mu byukuri bo bakinjiza ariko nge ntaki uri kumva icyo gihe ariko haga baya guhaye icyo gihe kuri The Choice bamaye 10,000 bamaze kukumbi 10,000 bambwira yuko nimvuga ko nari mfunzwe abantu bari bungirire muwe bakamfasha kandi koko nange kuko nari ndi mu gihe cyo gufashwa nange nahisemo kubyirukiramo cyane koko nibyo bigano bansura bashaka kaza hano cicukiro hasi cyane nabwo ibyo byose numvaga ko ari support bari kunchakira nyamamvuro nange nahisemo kubyirukiramo mvuga nibyange bikunde nzabona support koko nkuko babivugaga ariko uri kumva nubundi ni wa murongo w'ubuyobe nyine no gucanga abantu no kuvangirwa nari ndimo ariko reka abantu bamare ni maka uri ya civiateri sinundi muntu ni Jado na wundi ni njewe akufasha baragwaye ubwo mpe ni nange nje afasha bamaye ndi imbere y'Imana yo mwijoro kere ku muntu wamamagaye kanyoreza 300,000 na wundi muntu wamaye na 5 kuko Imana yifunze iba yafunze iba yafunze Big Town ko baragwaye fatika na amafaranga bo bigeze banama bo ni ka kantu nyine kare kare muri wowe na 5 kugezaho nyuma yaho navuze ni ibintu bankoresheje baranchutse nza kuza gufata microphone zabo icyo giye nibwo bagiti yamamagara ambwa ati none ubu ngiye kubera ko uwo muhungu Patrick wagukoresheje hari umunyamakuru wanje kandi nge tukaba tutaye twaravuganye ibyo bikoresho ni bya company binsubize nzagira ikintu nkumarira birangira utyo ariko gusa kubugo kubwa mahoro ndavugane kanzibaye nyine ubwo barungutse nakundi iryo ngiryo ryo ni naryo herezo ryo kuvuga ngo none ngiye kubaho nka Jado ntabayeho nkundi muntu kuko ubu ngubuzima ndi kuba mu buzima bwo kuvuga ngo mfire mu biganza by'Imana ni nayo mpamvu nanditse message ndavanga inzozi zararangiye impamvu inzozi zarangiye nibyo bintu nabibye mu bantu bivuza ngo abantu bose bagutereye icyizere umuntu wese azijado nyine nk'umunyamanyanga nk'umunyamanyanga nk'umunyamitwe kubera ayo marorerwa nagiye nkorera kuri YouTube channel ni nayo mpamvu rero muri kano kanya nabwo navuga ngo kuba umuntu yanyizera ngo nanyizere no kuko ubu ngubu ndimo ndabaho nk'umuntu uvuga ngo iherezo n'ubundi rishobora kuba riri hafi ni mugeri iri hafi rero nzapfira mu bihe biganza niyo mpamvu ngiye kuvuga ngo nk'ubu ngubu natekereza ko ndi umusore uzakora ubukwe nkumva ko nyine mu rugo byibuze nyine ari nge musore uzakora ubukwe ariko ibyo byose byararangiye kuba umuvuga butumwa uri ku rwego rushimishije ruri hejuru byararangiye kuko gutakaza abantu niko gutakaza ibintu n'agaciro Jado mu minsi yashize twagiye twanikirana mu message ariko amenshi ukajya yanika nka kuyorera hari ku itariki 3/5/2022 kuravuga ngo nshuti ihangane nabonye urukundo rwawe Jado ni nubona nkusabye ubufasha ntuzamfashe gusa guhera kuwa 4 uzabona ibiganiro ngiye kujya ngukoreraho murakoze urangye bati ni ukuri wenda uzanenga imyitwarire yanjye itari myiza ya nimero ku kiganiro uyikureho cyangwa nacyo ugikureho ubu ngubu nta bufasha na bukingi ikeneye kuri Zaburi nshya murakoze urakomeza nari kati kandi aho nagusabirijeho unyihanganire muvandi icyo nakubwira urakunzwe gusa mu itangazamakuru nta numwe ugukunda na nta n'utakwifuriza kugusenya iryo nibanga nkubwiye nawe ndabizi ko atari nge gusa uzagutungura muzagiye ibe byiza nacyo ndazivugaho njya uribuka hari ijambo wambwiye ariko twakoraga cya kigano ndi gusaba imbabazi twakoze cya kigano nkwatiriza kunsabira ubufasha no kumfasha no kuba wansura cyo gira ambwira ngo itonde umuntu ufite umwuka w'Imana urambwira ati itonde igihe nikigera runaka nzabikora noneho kubera wa mutima nyine nibyo ndimo ndakubwira n'imbabazi nasabye zari imbabazi nyine zo kubona ko ndi buhite mbona iyo support cyangwa ndi buhite mfashwa noneho
nibwo nakoraga cyakigano ngiye ndavuga ni byange bikunde Brazil utansabira ubufasha utakora iki kintu aho buriya ni yaba arimo arancuruza we yibonera inyungu gusa tu nibwo njye ubwanjye umutima wanjye n'imyuka y'abadayimoni yari imaze kunyuza yambwiraga atari ku bundi wa musenye wa musenye n'ubundi ko nta kintu umutezeho nta kintu uzamukuraho nkirengageza ko hari umunsi wigeze kumfasha mu gero runaka icyo genda byuka nandi kwibuka mana icyo genda byibuka hari ubufasha wa maji none ibyo ndabyirengagiza nibwo natangiye kuvana ari ku bundi wa mugani Brazil wamusebye kuko ndabyibuka n'ikindi kigano nakoranye na Nyarudindiri nabwo twabipanze akora ikiganiro turaza kumugeraho ahubwo ahangaha wavuze ngo ndabizi ko ngo mwitangazamakuru nta numwe ugukunda nta utakwifuriza kugusenya impamvu nuko harabo twagiye tuvugana harabo twagiye tuganira kandi uhuza umugambi cyane rwose tugahuza umugambi wo kuvuga ati Brazil rwose tumusebye n'ubundi nta kiza cye ibintu byinshi ariko gusa benshi naba kuvuga neza yego hanyuma uza kwandika uravuga ngo kandi urabizi ko ngiyewe nambaraga mfite zo kukurwanya ku bwanje sinabikora kuko hari kiza wankoreye mpita nkwandika cyane kuvuga ngo nkwifurije kuzashyigikirwa n'Imana kandi uzirinde gukora ibizatuma wicuza. Waraje warayisomye? Narayisomye. Hanyuma uhitunyana cyangwa umuvandi umva nkubwire. Cyakora ufite Imana gusa ngiyewe sinabikora sinagusenya gusa umamagare tuvugane nkubwire sinaguhamagara. Bukeranika ngo umuvandi nubwo hari abanyamakuru bagufitisha ari gusa ntacyo waba. Ndabwana ujye wagira inama. None se wamvugishije tukavugana. Abari kumbwira. Hasi buranyanike ubwo ni mu minsi itandukanye imivumo y'abantu izakugwa nabi amafaranga y'abantu wariye nagira umubare gusa ntagira umubare gusa mu isi wafite ingorano bitewe n'izina ufite gusa mu ijuru Imana amafaranga ya benshi wariye ikakwihorera Nyarudindiri koko urongeranika uti n'ibitaramenyekana bizamenyekana ndabona byatangiye kujya hanze gusa si ukubeshya ibyo ufite ubikomereho kuko amarira ya benshi n'ubusabe bwabo bwageze imbere y'Imana umunsi mwiza ndakwihorere bizimesa byose nakwira butubanya cyangwa umusaza ko mbona ugiye gukwirakwira mu itangazamakuru kubera ubuhemu reka nicare ntegereze iherezo ry'ibi bintu sibyo urongera nika uti harya ngo wiri gusabira abantu bufasha ayo baguhaye ukayarya yose nabo yahaye ukabahatuzuye ni nayo mpamvu wanga gushyiraho nimero y'abantu Jado aho bigeze iby'abandi batinye kuvuga bitewe n'impamvu zabo njye ngomba gufira ukuri ibyambaho byose ngomba gushyira ukuri kose hanze nyuma y'icyo kiganiro cya Nyarudindiri urakomeza kumirwa ngusigaye uri umuyobozi wa korali ariko izi ni message zose uri wagiye wandika mu byukuri amakuru yose uri gusubiza abanyamakuru ndi kuyamenya ngo mfite ubwenge buke gusa uburyo wananutse okay reka tujye tugarukiye ahangaha none unyine ibingibi wabitekereje gute ese koko wowe ku giti cyawe utimo turavugisha ukuri kereka niba n'ubundi ari prank kandi kuri za buri cyo nta prank tujye dushyiraho uvugisha ukuri nka Jado ubundi koko wowe hari amakuru rufite ko Plaisir yatwaraga amafaranga y'abantu ese ni ibintu wowe ubwawe watekereje ubishyiraho ese ni abantu bakubwiye bati genda tuvuganire wenda ibintu birakomeye ndagira ngangaha tubwize abantu kuri kuko icyo kiganiro urabizi ko wagishyizeho ukanakima n'abantu benshi bakakima bari kumbwira bati rwose ibi bintu ko mbona bikomeye abantu benshi barakibonye utubwire impamvu uko byatangiye icyabiguteye n'ukuri kwa byose kujya kuza hano sinigeze nkubwira icyo tugiye kuganira rero wabyitekereje ni nawe wanyandikiye
sinzi wenda bisa nkaho bitewe n'iza message n'uburyo nanjye ngenzumva bitewe n'uko giye uzisoma ntago uzibuka ariko ngiye sinjye nsiba message ndazibuka zose ndazibuka zose ahubwo ikingoye n'ukumenya ngo ubundi byatewe n'iki cyangwa se kuzandika ninde wazanditse hari igihe umuntu yumva ikintu agatekereza n'uburyo yacyanditse akumva neza n'inkundi muntu wari muri wahari wakoze icyo kintu ariko icyo navuga muri kano kanya ndizera neza yuko n'impamvu mbajije icyo kibazo n'ukugira ngo nabo abantu bari hari igihe umuntu yanduza n'izina ry'umuntu ariko kugira ngo rihanagurweho wenda bimwe mu byasha navuga ngo mbere na mbere mbere kugira ngo ngire icyo mbivugaho mbere na mbere nsabye Imana imbabazi nsabye Imana imbabazi kandi Imana iri mu mutima w'umuntu kandi by'umwihariko nawe musabye imbabazi cyane musabye imbabazi cyane ndetse n'abakunzi ba Zaburi Nshya buri muntu wese wakunze Zaburi Nshya cyangwa se ukurikirana Zaburi Nshya musabye imbabazi nciye bugufi imbere ye mu byukuri Satani nabwo ubwe ajya ahaguruka ngarwanya umuntu ngagaragare physically nyine ngo murebe ahubwo anyura mu muntu yego kandi buriya umuntu gusenya ni umuntu wa hafi ni umuntu umuturanye yego ubwo urumva rero ndizera neza yuko wenda kuba navuga amagambo nkariya nari nsanzwe nkora kuri Zaburi Nshya hari abantu bamwe na bamwe wenda bajye babyumva bavuga bati wenda wasanga twebwe Brezil tutaramubona amaso ku maso ariko uyu nguye aramuzi so mu byukuri rero njyewe inandaro y'ibyo byose nicyatumye mfata umwanzuro wo kugusenya no kubona akora amakosa nkariya nuko muri kira gihe icyo nari nkwitezeho ntakibonye nabonaga Brezil nkamubona mu bufasha ubwo urumva rero ibonye umuntu icyo mushakamo n'ukibone birangira afashe izindi gahunda noneho icyo gihe nagize n'ikintu kitwa bamwe mu bajyanama ikintu cya mbere nabwira abantu Brezil nabwo uri umuntu wo kuba wanyuzwa w'ikintu cy'umuntu ngo ugire na kimwuhunguraho kubera ko ndi umugabo wo kubihamya wigeze kuza kungezaho support kandi ya nyayo kandi ikwiriye rero nabwo uri umuntu w'umuhemu nta nibwo ushobora guhemuka nubwo uri umuntu gusa umuntu ni umuntu ariko nabwo wahemuka habe na gatoya kuko ikintu cya mbere buriya imbuto z'umuntu zirivugira yaba nanjye n'abakuzi kuva kera barakuzi so njyewe rero ikintu cyatumye nkora ibyo ngibyo nuko naje kuri Zaburi Nshya ku munsi wa mbere nziko hari ubufasha nzahakura sinabubona mu byukuri uko twagendaga tunakorana nagendaga mbona Brezil nk'umuntu nyine ufite ahantu azankura n'aho azangeza nkabona siko biri bitewe n'iki Imana ishaka cyangwa se n'inzira ishaka n'umugambi ishaka kunyuramo ari nazo nzira yakunyuzagamo ukagenda umbwira ati tonde ni witwara gutya ibi nibi nge simbyumve nk'inama ahubwo njyewe nkakomeza gukora ibintu bidakwiriye ubwo urimo urumva rero njyewe nta kindi kintu nakoze Satani we yashatse kunyura muri njyewe kugira ngo afate nka kimwe mu binyamakuru byizerwa bimwe mu binyamakuru bisigaye bizima binyuraho ibintu by'ubukamana cyane ko hari n'abantu bagenda babona ubufasha kandi buvuye kuri Zaburi Nshya Satani yashaka kunyuramo kugira ngo nsibe za nzira za wa muntu wese ushobora kuzaza gushaka inzira gushaka wenda ubufasha kuri Zaburi ndetse nanasenye Zaburi Nshya ubwo urimo urumva rero icyo gihe imbaraga zakoraga zanakoze ibyo ngibyo ntabwo ari imbaraga za Jado kuko Jado ubwe ntiyabyishoboza ahubwo ni imbaraga za Satani n'indi myuka mibi ishobora kusiba inzira cyangwa se ikarwanya imigambi y'Imana igiye itandukanye yego navuga rero ngo Satani yanyuzemo kugira ngo nsenye icyo Imana yavuzeho cyangwa se icyo umugambi w'Imana ushyigikiye yego hanyuma ni gute wabiteguranye na Nyarudindiri se igitekerezo cyavuye byagenze gute
ndabyibuka icyo gihe njya gukorana na Nyarudindiri ikintu cya mbere nari ndimo ndakora mu buryo bwo kugira ngo cano nari ndimo ndakoreraho ibimonetize kuyimonetiza byansabaga gukora ibintu abantu batazi biri ngombwa kandi noneho bikwinyine nwike mu kintu gifatika no gikomeye cyane nibwo nafashe Nyarudindiri nsanga Nyarudindiri asanga hamaze kugira imbaraga mu bintu bya YouTube cano yego nibwo icyo gihe navuze nahamaganya Rudindiri icyo gihe ndabyibuka yarambwiye ngo ni nabwo twapangaga tuvugana kagomba kuba ko ngo wamutwe ngo wamureye nimba ari miliyoni 10 15 icyo gihe ndabyibuka nibwo nafashanya Rudindiri tuvuga no kuri Irene muri babiri icyo gihe rero njya gukora biriya njyewe nabikoze mfite umugambi wo kugira ngo cano nyimonetize bitewe nuko icyo kiganu kizarebwa cyane noneho nanabikore koko wa mugani Nsenya no. Ndimo ndasenya Zaburi nshya. Icyo gihe nari mfite abanyamakuru batatu bafite n'imbaraga. Gusa wenda kubavuga singombwa. Singombwa. Ariko bari bahari. Kandi nabo bumwiyoboka mana. Kandi bafite n'amacana akomeye. Buri wese akajya ambwira ati "Ah, kuko urabyiruka nka cyagihe igihe wambwira ati hari umunonyo yeje agafanta ngo nkaguhe." Umunyamakuru kwa turi kumwe yarambwira ati "Ariko ubundi ti wowe uguraje ngo yofanta bagoye niyo yanyayo tubundi ubu ngubu bigabanyijwemo nka gatatu tubundi si yakugeraho yuzuye icyo gihe rero urabyibuka nabwo hari indi message naje gukoreza nyuma yaho noneho rero navuga ngo njyewe ibyabaye byose ni mpamvu natanye nsaba Imana imbabazi nawe nkagusaba imbabazi n'abakunzi ba Zaburi nshya bambabarire rwose pe ntabwo ari njyewe ni wa wundi jado nyine ni wa ni wa muteka mutwe ni wa munyabyaha umwe wari wararangiye ubu rero ntabwo ndi mu gihe cyo kuvuga ngo ngiye kwanduranya n'umuntu cyangwa se ngo mbane n'umuntu nabi ariko ndashimira Imana byibuze kuko ndabizi neza kuri umwe mu bantu iyo umuntu yamaze kurangira yavuye mu nzira urumwe mu bantu bamugira inama ari ku ruhande kuburyo atagaruka kuri Zaburi nshya ariko ndashimira Imana yukunyemereye kugira ngo nanaze navuga ngo ni n'umugambi w'Imana kugira ngo Imana yemere ko nzahangaha mvuge n'impamvu yo kugira ngo wenda nsenye umurimo wayo kuko uyu ni umurimo wayo Zaburi nshya ni umurimo w'Imana kuko n'abantu hari abantu benshi bubakiwe amazu hari abakorewe amakwe n'ibindi byose Imana ibinyujije kuri Zaburi nshya ubwo rero Imana imbabarire kandi n'abantu bambabarire rwose buri muntu wese reka tujye kuri Nyarudindiri niki cyatumye ari we wifashisha ikindi Nyarudindiri naramuhamagaye bimaze kuba ubwo yarampamagaye nawe niba ari umuhanuzi niba yarampamagaye ari kumbwira ngo ubuhanuzi Imana muhaye singiye warumuhamagaye ndanje nange arabimbwira ndamubwira okay ndamubaza ni se biriya bintu herutse kutangaza niki cyabiguteye ngo nyine ngo byarabaye nuko nyine byihangane nuko byarabaye ntiyantubanurire niki cyatumye uhitamo gukoresha Nyarudindiri kuki utafasha abandi impamvu muri kano kanya impamvu navuga nifashishije Nyarudindiri nuko Nyarudindiri icyo gihe niwe wari umunyantege nke mu bintu by'iyobokamana yaramaze kuba umunyantege nke cyane kuko nawe icyo gihe yaramaze kurarikira amafaranga kurusha uko yavuga ubutumwa n'inkumi zikaza zimuterura n'inkumi inkumi ntabwo zigeze zimutereta zimuterura ahubwo zaramuteruraga zaramuteruraga kuri kamera urumva rero icyo gihe yaramaze kuba umunyakomedi kuko icyo gihe ndabyibuka nashatse gukoresha uwitwa Karabo k'Imana kuko nawe yaramaze gusanga harangiyeho ariko ndareba ndavugana uyu nguyu we afite umuryango afite ahazaza wenda ashaka kugera nta mpamvu yo kumwinjiraho cyane fata Nyarudindiri kuko yaramaze kumunyantege nke ari umuntu nyine w'umupagani ugaragara gutyo icyo gihe mpitamo kumukoresha ni nayo mpamvu byananyoroheye nawe biramworohera yes hanyuma iyo ukoze ibintu nka biriya ntabwo uba utekereza ko hari inzego z'umutekano zibishinzwe ku buryo umuntu ukoreye uwemo nka buriya buriya nka biriya bintu bankore warampemukiye rwose izina ryo wararyangije kandi uraryangiza cyane kuko utuvideo twinshi hari n'abajya badushyira kuri stati urayizi Nyarudindiri yarakunzwe bati umuntu hemukira umuntu nk'uyu n'ibiki ibintu byose birangirika birazamba ariko iyo ukoze ibintu nka biriya ntabwo utekereza ko nyine bishobora kugiraho ingaruka mu buryo bwo mu mubiri ku buryo umuntu ashobora kukugeza kure yakureze bikaba byakugiraho ingaruka ntabwo wabitekerezaga so sinzi
Ndizera neza ko muri icyo gihe ntabwo nari mfite ibitekerezo byo kureba ingaruka z'ikibazo zishobora kuvuka. Kuko icyo gihe ubwo uri kumva nyine hari iyo umuntu amaze kuba mayibobo cyangwa amaze guhinduka wenda nk'ibandi nk'uko bivuze wa nk'uko abimbwe cya gihe icyo gihe nta kindi uba witayeho. Wowe ubureba ikintu gishobora kuzana inyungu zawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ukamusenya mu buryo bushoboka ariko kandi buriya niba hari n'ikintu cyambye namaze kubona ikinyoma kirakora cyane kandi burana satana afite imbaraga zo kufata ikintu gata cyihutisha cyane kikagera kure ariko ndizera neza yuko buriya ikintu gifite agaciro ni kimwe icyo gihe ntabwo nari nitaye ku ngaruka zishobora kubaho nuko nahuye nawe w'umukristo ukavuga ati byange bikunde ni ikigeragezo runaka ndi guhangana nacyo ukamenya uburyo cyitwaramo ariko iyo abarundi wa mugana yari no kunde kugasanga ndanafunzwe ariko ndizera neza yuko icyo cyakozwe kikihutishwa cyane haracyari imbaraga kandi haracyari imbaraga zikomeye cyane zo kugira ngo ibyavuzwe bihanagurwe n'ukuri kugere mu bantu ubundi byagorana njyewe watukoze kira kintu nagihari ariko mu gihe mari nkavuga ukuri nkavuga impamvu n'uburyo ibintu byateguwe n'uburyo byakuzwe ndizera neza yuko nta muntu wa satanu ugikunda kurwanwa nta muntu ukorera satanu urwanwa ariko umuntu w'Imana ibyo bigerageza ahura nabyo ndizera neza rero ko si njye nyine si nange kigeragezo wari uhuye nacyo hari n'ibindi wa mugani babiri no ku ruhande by'abandi bantu bagenda bakora ubundi buryo barahari n'abandi babare kubitegura ariko gusa njyewe ndizera neza yuko mu gihe mbona ko nyifite buno buzima nzakora buri kimwe ibyavuzwe cyangwa se n'amakosa yabayeho akosorwe hanyuma umaze kubikora kuriya ukabona nta reaction ngize wabyakire gute ntegeza ko ari wenda ari byo watekerezaga iko nubikora wenda harabategura gusebya abantu bakabasaba amafaranga cyangwa se bakihutira kuba amafaranga babikureho donc ubonye nta reaction ngize wabyakire gute cyangwa se wibwiraga ko ndibuze kugira reaction imeze gute ya ubundi hari icyo bita kuruhira ubusa kuruhira ubusa niyo ndushobora gutuka umuntu nakuvugisha agaceceka urumva rero njyewe icyo nakoze nari nzi ko gishobora kuguhungabanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho nkoze kira kigano mbonye nta kintu bivuzeho ndabyibuka nibwo navuze ni cyakoze ufite imbaraga z'Imana kuko nibwo nabonye ndavuga ni uyu muntu ndimo ndarwana nawe nabwo yambaye imbaraga za kimuntu zisanzwe navuga ni uyu muntu yambaye imbaraga z'Imana ndimo ndahangana n'umuntu ufite imbaraga z'Imana icyo gihe rero nibwo nahise nca bugufi ntemera amakosa nemera intege nke zanjye kuko ndabyibuka n'icyo gihe nanjye nagiye nsa nyuma yaho nasabwe n'ibiganiro n'andi macana agiye atandukanye ngo tukuvugeho ariko rimwe na rimwe hari nigiye nakwandikaga message nkavuga ngo hari umuntu amwe ngo tukuvugeho cyane warabimbwiraga narabikubwiraga ariko icyo gihe ngiye ndavuga ni sinabikora bitewe n'uko nari maze kubona ko inzira ndimo ndacamo n'ubundi ndi kurangira kandi nta kintu gishobora gutuma n'ubundi ngaruka yes jado kombo ni ibintu byaba ari hatari none se ibyo ngibyo birabaye comment wenda bakunze bazabona icya nimushaka muze kunyarukira ku kinyamakuru kitwa ngo kitwa gute cya kigano aho wakoreye ikiganiro kira kigano twakoreye kuri M1 kitwa M1 TV ngira ngo Jado yarameze nk'umunyamakuru yabazaga Nyarudindira avuga ukuntu nyine twamuriye amafaranga na n'ubu ngubu ngire kiracyariho nta no gutwize tugikuzaho kugira ngo wenda turebe ko satani yatsindwa buriya ikinariho naga nawe gusa hariho na Irene hariho na Irene ikindi Irene we nta reaction yagize Irene nabwo yigeza bikomantaho cyane kubera ko cyane ko Irene nabwo icyo gihe yumvaga rumwe na Nyarudindiri yego aravuga ati nta mpamvu yo kutabivuga reka mureka bivuge yes ngira ngo we nta nubwo mwamutinzeho cyane nabwo twiye tumutindaho kuko cyane niwe twari twiganjeho yes hanyuma reka tugaruke noneho nyuma y'uko ibyo byose bibaye hari n'ibindi bwana wagiye ukoresha abakobwa b'indaya ukajya ukoresha amagambo amagambo ntari navuga kuva nta navuga n'amahoya yo n'amagambo y'ibirara n'amagambo y'ibishego ubabuze ukuntu babakorera ibintu biteye isoni n'amagambo y'urukoza soni yes kuko ndabyibuka icyo gihe n'indi cyane nakorewe yitwa Mass TV nabwo nakoragaho ibintu by'ibishego by'umumama ukora ibintu byo kuvura by'imiti ya Kinyarwanda yes ukajya ukoresha amagambo
akomeye. Buryo no hari n'abapagani batayavuga. Yes. Kirya gihe wabonaga umusoro w'amafaranga afatika? Na amafaranga nabonaga. Ahubwo nari ngiri muri zanza nyene satana nyereka ko izo nzira amafaranga ashobora kuzabonekamo. Kumbe niko kurangira. Kuki se wajya kuvuga ngo kuki utari warahinduye byiburi izina bavuga ngo ni Jado muhungu wanyu ibintu nk'ibyo? Kuki utahinduye izina byibura? Mpamvu ntagombaga guhindura izina buriya y'abantu bakuzi ijwi ryanjye n'irijya rihinduka. Ugira n'ijwi ryiza. N'umuntu uri muraryumva rero yumva ko ari njyewe. Yego. Niyo mpamvu haraho nahinduye izina. Nkajya mpindura amazina nkavuga ko nitwa Shabani kandi n'izina ryanjye naryo nkongera nkahindura nitwa Viateur. Ariko ayo mazina n'ubundi abantu bakavuga ati ijwi ni Jado. Ni wa muhungu. Ni wa wundi. Urumva rero nago byari ngombwa ko mbihindura. Byari ngombwa ko abantu nyine bagomba kumenya ukuri bakamenya n'uburyo umuntu wabo bakamenya ko umuntu wabo n'uburyo yaguye n'uburyo yabaye umunyabyaha nyine bakabimenya. Yes, kuko niyo ntego Satani yari afite. Yes. Jado, umuntu akwitegereje cyane mu maso abona ko iminwa yawe isa nk'iyahindutse. Kera abantu batarasobanukirwa ibintu by'uburwayi bw'abantu n'ibimenyetso by'uburwayi abantu bafite, hari igihe babonaga umuntu afite iminwa itukura bavuga ngo arwaye SIDA. Nibyo? Ya, ni ukuvuga ngo muri kano kanya umuntu atukura umuntu atukura hari igihe atukura iminwa bitewe n'umusemburo ngo uba mu nda. Sinzi ngo imisemburo iba iri mu nda ngo ku buryo ituma iminwa itukura. Sinzi niko kwa muganga bambwiye kuri kifaruma mu mujyi. Ariko kuba umuntu utukuye gutya ntabwo ari SIDA. Icyo gihe wari utukuye. Ariko buriya nanone rega iyo ubuzima bwabaye bubi ibintu byose birahinduka. Kuko uravuga icyo gihe siniraburaga. Mu kutirabura ni nako kutabona umuntu utukuye. Ariko iyo umuntu yirabuye umuntu uratukura. Ariko navuga ngo umuntu ashobora gutukura umunwa abana n'ubwandu, ashobora gutukura umunwa bitewe n'uburwayi, hari n'utukura umunwa atari n'uburwayi. Ari ibisanzwe. Bivuze ngo nta bundi burwayi ufite. Nta burwayi mfite ni uko gutukura. Kuko icyo gihe ako gati kari muri kifaruma ugasigaho n'akaba kameze nk'akarabero k'umweru ugasigaho bikata birangira. Okay. Tugiye kwinjira rero mu buzima urimo muri iyi minsi ya none. Nyuma y'uko unyuze mu bintu nk'ibyo byangiza umurimo w'Imana, haba ukora n'uw'abandi bakora, nyuma kwinjiye muri ubwo buzima bwangiza izina ryawe nk'umukristo w'umuvuga butuma nganasenya abandi, ugasenya n'abandi cyane cyane nongeye ukanyigirizaho nkana. Nyuma yo kwinjira mu buzima bumeze gutyo, ejo hawe hazaza ukahica ukaharangiza, nyuma yo kwinjira muri ubwo buzima ababyeyi bawe kwinjira mu buzima bumeze nk'urutyo ababyeyi batabishaka, ari abayisilamu bakanavuga ati dore yinjiye mu bwa bucucu bw'abarokore koko kandi akabibona yuko ari ubucucu urimo, nabyo bigatukije izina ry'Imana ku rundi ruhande. Nyuma byaje kugenda gute? Waje kwinjira mu buzima bumeze gute kuri social media aho izina ryarangiritse cyane, ariko noneho ubuzima bwawe bwite noneho nka Jado bwaje kugenda gute? Natakaje abantu mu buryo bwose bushoboka. Wenda utumva ngo natakaje abantu bo kuri social media gusa. Natakaje n'abantu bo mu buzima busanzwe. Ahubwo abantu bo mu buzima busanzwe nibo natakaje cyane. Ni ukuvuga ngo ubundi umuntu ajya kwandika message nk'iri yari ukabona yasigaye wenyine. Kuko Satani intego yari afite nuko nsigara njyenyine, icyizere kimaze kurangira. Niyo mpamvu navuze ngo nifatiye umwanzuro ndavuga ni okay, Satani icyo yashakaga kigezeho. Nashatse gusenya abantu, nashatse kurwana intambara zigiye zitandukanye nirwanirira, nshaka kwicira inzira. None byose birangiye bihindutse ubusa. Ndavuga noneho ngiye ikintu gisigaye ni ukugwa mu biganza by'Imana. Ngapfa ariko ngapfira mu biganza by'Imana. Kuko ubu ngubu ntabwo navuga ngo nta zindi nzozi pe. Kuko nta kindi kintu mfite habe na kimwe. Icyo gihe urukumva umuntu buri abantu baramutse banabishyize muri analyse, urumva umuntu wakoraga ibintu by'ubunyamakuru ngakora ibintu nk'ibyo byakwanga byakunda n'abantu babyumvise bumva ko hari indi misaruro wenda yavagamo. Yego. Ariko imisaruro yavagamo ni imisaruro yagiriraga inyungu Satani. Yego. Kuko kwari ukurwanya abo bantu b'Imana nkakora ibyo byose, ariko Satani we insinzi akayigira, ariko njyewe ubuzima bukangirika. Ubu ni ukuvuga ngo rero muri kano kanya ndamutse mvuze ngo ngiye kuvuga ku bw'ubuzima mbayemo, ubu ndi ku rwego rwo kubona ibiceri 200 nkumva n'inzozi. Ndi ku rwego Brazil ntakubeshye. Ndi imbere y'abantu. Yego.
niyi panaro nambaye niyo muhungu witwerize urabeshye ni izina ry'Imana niyi panaro nambaye niyo muhungu witwa Elize ku bakunzi bazamo cyo barimo baramwitegereza ngira ngo murabona ko yambaye ipanaro y'training ni training nizazindi zaje zinuza niza abastari zimeza abastari za matrining none akaba nanayambaye ku ishati kandi training ku ishati ngira ngo ntabwo bijyana ntabwo babijyana iyi ngi yinyimazemo nibyo nige kinini cyane kuko ubu ngubu sinanakandagira mu mujyi nyambaye kuko niyo muramoto sinanayikuramo kuko aramutse navuze ngo agiye kuyinyaka sinzi ngo nabigenze uti uretse niyi ishati mfite ikintu mfite gisigaye ni umupira naha ni imipira ibiri nahawe n'umumamucuruzi ibintu by'ama mashini yitwa Sasa w'umweru n'umukara nta kindi kintu mfite yewe kuko ubu ngubu ndimo ndabahantu hahoze hari uruganda ku mupapa nyine wancumbikiyeyo ubu niho ndimo ndaba hari niyo mpamvu nanditse ibintu byo message nkazira zo kwiheba icyo gihe muri kira gihe nari meze neza bwo nakunda nari mfite n'umukobwa twakundanaga yego ahita nyanga nyine bimaze gukena maze kurangira yewe ubwo rero mu byukuri iki gihe ngewe iki gihe ndimo ni nayo mpamvu ngo amagara kuri telefone se sinkubone nibwo bukene uri na telefone mfite na telefone ngira message wanyandikiye wayinyandikiye ute message simukadi nayishyaga mu telefone y'undi muhungu nkandika message simukadi nkayikuramo hari igihe simukadi amaze igihe narayizingiye mu gapapuro naranayibitse umuntu arambwiye ati ko bazayifunga wazaribye telefone y'umuntu ukamutira byiruka akajya yigushyiriramo wenda kujya bazayifunge nko mu gihe wenda mwazajya munahura ukarako ari nk'umuntu wabora gushatse ngira ngo wanyandikiye message mu cyumweru gishize ndagushaka ndakubura muhamagara yambwira ngo ntago muri kumwe ubwo niyo e telefone si yanje kuko na telefone mfite ubu ngubu ubu ngubu biteye ubwoba na telefone mfite kandi no kumva telefone numva ari inzozi none se urujya gute urya gute Brazil reka nkubwire kurya muri Imana igira inzira nyinshi hari ukuntu njya mu mujyara downtown nkaba nagira gutya wenda nkabona nk'umuntu mbwira ngo njyana akandangisha wenda akambwira ati niba acuruza ibintu by'ibyombo nkahita njye mujyanayo na mujyanayo nkabona mbonye 500 nkagenda nkajya ahantu hari garage iruhande rw'ahantu hari miziriya mu mujyi nkagenda nkagura ibigori bya turuwasa nkagura n'irindazi rya desa ubwo nibwo buzima kuko nje unamamagara mu gitondo naje namaguru niyo mpamvu nakwandikiye ndakubona ngiye kuza namaguru naje nihuta mvuga ndi byakwanga byakunda iki kiganiro ngiye gukora ni ikiganiro kiri mu mugambi w'Imana kandi kiri na ngombwa ubu ngubu ni ukuvuga ngo Jado uri kuvuga aya magambo ntabwo ari Jado wa undi wavuga wakoreshaga nkutezeho ibindi bintu ubu ndi umuntu nyine ushaka gukosora amakosa yose yagiye abaho yose ndetse no kuzagwa mu biganza by'Imana kuko ubu ngubu sinyijya mu rukusenga nakwambara iki se kibyo nari mfite nyine nabigurishije muri icyo gihe cy'amakrize nkashiduka nsigaye nta kintu na kimwe none icyo gihe n'imyuka yari ndimo ni ukugurisha gusa kugurisha gusa kugurisha gusa ariko ubu ngubu byibuze icyo numva cy'agaciro gikomeye cyane mfite kirusha ibindi byose nuko numva ko imbabazi z'Imana zangarutseho numva ko umwuka w'Imana uri kumwe nanjye numva ko byibuze nari ngenyine no kuba mfite Brazil mbasha kuvuga aya magambo ngavuga Imana ubundi mba nariyahuye kuko mu minsi yashize nageze ku rwego njyewe ubwanjye ngende nivugisha mu nzira kugezaho nageze kuri gereza mu mujyi umumama witwa Sabrina aparitse mu modoka ari mu modoka abona nuruka imbere nivugisha magara karambwa ati bimeze bite ko mbone kugenda wivugisha ndavuganye nandi mu ndaririmba kugeza ku rwego numvise ko ubuzima burangiye numva ko gahunda ari kwiyahura icyo gihe nari ngiye kureba murumuna wanje ubantu zakupaki mu cyahafi ngiye kumureba kugira ngo byibuze mfate uruvange rw'ibinini mbinwe ngo aho ngaho ariko gusa ikintu cyankomeje ni ikintu cyo kuvanga kwiyahura ni cyaha ndavuganire kambeho nabi ariko mbeho nabi kuburyo muri kano kanya ndi imbere y'Imana yo mwijuru ikintu numva nyeneye kiruta ibindi byose umuntu wa minweto niyo ya minweto yambara muzata cyambara niyo ya imyenda muyata cyambara nta kindi nyeneye pe ibyo nibyo byibanze kugira ngo byibuze
abantu be gukomeza kuvuga bati ubundi kurwana no kwihakana uwo narindiwe abantu basaga bati si wowe sha dutwaye tuzi nkavuga ni wowe nabwo ari we ntabwo ari we rwose ati ni umuntu dusa ubwenda mwibeshye nuko ibintu bimeze uziko no kwiyogoshesha ubwo meruka kwiyogoshesha n'umukobwa witwa Sharon mukora muri shike imana imuha umugisha yamaye 500 ambwa ngo ujye kwiyogoshesha nicyo genda byibuka nagiye kwa ku mama witwa Dina ngiye kumuguza igihombo cyuza muri shike arangeje arambwira ngo wowe ngo washyezwe kuzimu ngo nabwo wari wakurwayo ngo ni nayo mpamvu ngo nakubona ambwira amagambo ankomeretsa mba ngiye imbere y'uwo muntu mfite ibikomere abo bakobwa ewa nibwo bwa mbere nabonye amarira ashoka mu maso uwita umukobwa umwahita amereza igihumbi arambwira atakira nge nkwihera igihumbi witurize nyine wihangane kuba muri ubwo buzima uwo ngo twashaho umuntu arambwira ateka ngo ese nyise ujye kwiyogoshesha nuko bimeze wari umunyamakuru wasenya abantu wakoze buri kimwe cyose ngarebe ko ari cyazageraho mwemera kwirwanira nishakira inzira nuko ndangiye ayayayayayayo Ya ikintu cya mbere nakubwira nuko Satani nyine ahigana ari ubutunzi kandi nta kindi kintu kizana Satani usibye kwica kwiba no kurimbura kandi rwose iyo umuntu arangaye gatoya bimubaho neza cyane gusa aracyari ibyiringiro ko nawe igiti cyaba cyaratemwe kirongera kigashibuka iyo Kristo akiri muri wowe byange bikunde hari icyo basha gukora hanyuma ndajya ngugira icyo ubwira Irene muri ndabashobora gukurikira ndetse yes reka duhe umwanya n'umuntu uretse gato Yes ndagira ngo ngumwanya ugira icyo ubwira Irene muri ndabi cyangwa se nabandi bantu waba warahemukiye ubasebya byibura ni bumva iyi message baza y'ikintu bakira ya mbere na mbere icyo nabwira muri ndahabi nuko musaba imbabazi nuko musaba imbabazi nta kindi nakora ambabarire nashatse kumusenya nubwo nacyo byatanze ariko ambabarire yego ambabarire pe nakindi ubu ngubu na nyine gusa kubwira umuntu wahemukiye kugira ikintu umuvugaho biba bigoye ariko nakindi nakora uretse kumusaba imbabazi ambabarire kandi yumve yuko izi mbabazi musabye zimvuye ku mutima rwose yes kandi nundi muntu wese yaba abakunzi ba Zaburi nshya n'abakunzi ba Irene nabo bambabarire yego hanyuma nari ngiye kuhita nkubaza ni mu buzima busanzwe hari ibintu biba ku muntu akabikuramo isomo nta kintu kimwe kitubaho burya ngo tubure gukuramo isomo mu byatubayeho byose kereka iyo uri umuntu utazi utari maso cyangwa se udafite ubwenge ariko ibintu bitubaho byose dukuramo amasomo najya nkubaze muri ibi bintu winjiyemo byo gushaka gukira vuba cyangwa se gushaka ubutunzi ariko unyuze mu nzira zidakwiriye mu nzira zitarizo by'umwihariko unyuze kuri social media cyane ko ariho abantu bari gukorera cyane ariho Satani arimo arakorera cyane naho Imana irimo irakorera cyane muri kino gihe ndagira ngo nkubaze isomo wakuyemo cyangwa se icyo byakwigishije kuri bino bintu bimaze iminsi bikubayeho uyu munsi wa none ntegeza ko ari nabyo wenda twifuza kubwira abantu kugira ngo bakuremo isomo no kuvuga ngo isomo nakuyemo mbere na mbere ni isomo ryo guhemukira Imana isomo ryo guhemukira Imana nakuyemo namaze kubona ko Satani ahimba nabi Satani buriya kugira ngo ajye kubwira Yesu ngo fata ibuye uruhindura umutsima nuko yabonaga ko afite ikibazo cy'inzara yego Yesu nawe amutsindisha imbaraga ziri muri we z'Imana kugira ngo ajye kumbwira ngo simbuke etaje nuko yabonaga ko ariho hafi
na rero nanje umunyantege nye ya satani yanyeretse uburyo nshobora kwihuta ariko ngahita ngera kure mu gihe gitoya kumbe ariko kwihuta ngahita ndangira mu gihe gito isomo nakuyemo ni n'amasomo agiye atandukanye ariko cyane cyane kubeshyera imana ngo yavuze kandi itavuze yego iryo ni isomo rya mbere ni isomo rya kabiri nakuyemo gusenya abantu b'imana naryo ni isomo rya kabiri ndavuga ku masomo atatu isomo rya gatatu ni ugushaka gusenya ikintu imana yiyubakiye y'ubwayo yego cyane cyane ndavuga kuri Zaburi nshya so mu byukuri narahanuye imana yavuze satani nyamazeho kanyeka kari zo nzira ariho hantu nzakura ayo mafaranga bitewe n'ibyo abantu bakeneye bashaka kumva ariko siko byagenze nasanze naribeshye cyakabiri gusenya Brazil gusenya Zaburi nshya gusenya muri ndahabi cyangwa se gusenya abandi bantu runaka bafite umugambi w'imana bakora mbega ndizera neza yuko gushaka gusenya Brazil bitandukanye n'iki Imana ibona ko azaba cyo mu gihe runaka kuko Imana yirareka avuga ngo Brazil hari abantu magana cyangwa ibihumbi n'ibihumbagiza bizakirira kuri Zaburi nshya mu byukuri bitandukanye na Jado nge nzavuga ibintu nimara kuvuga ibintu wenda abantu ijana babyumve nyamaze usanga abandi abantu ibihumbi magana cyenda bo ntibabyumvise rero mu byukuri ndizera neza ko yabanje cyangwa se wenda n'abandi bantu runaka abantu bihutira kuvuga ngo bagiye gutwikira mu bintu by'Imana cyangwa bagiye gushakira impinduka z'ubuzima bwabo mu mana ndagira ngo mbabwire ngo biratandukanye ibintu by'Imana bitandukanye na business washinga iduka ugacuruza ukavanga ejo nzarangura ariko nabwo wavuga ngo ugiye gufata ibintu by'Imana ngo ugiye kubicuruza ni ibintu bigoye rero njyewe bitewe n'ubutabazi nashatse mu bantu no mu bantu nako mu bantu b'Imana ndetse no mu mana byatumye ubwa Imana insenya imaze kunsenya isenya ya migambi mibi yose yari iri muri nje kuko nabwo ari nje Imana yasenya ya migambi yose imaze gusenya iyo migambi yose nibwo nagarutse nongera kuba uwondiwe uyu munsi kuba ndi hano nuko kuba nta kintu mfite wenda no mu gihe cy'Imana niko byari kuzagenda ariko byibuze ubuntu bw'Imana bundiho yego rero isomo nakuyemo ni isomo rikomeye cyane nakuyemo amasomo agiye atandukanye ariko isomo nakuyemo kurwanya Imana kurwanya abantu b'Imana kurwanya umugambi w'Imana nasanze ari ubuzima ari ugukura mu buzima bubi no gukura mu rupfu yes hanyuma se Jado uyu munsi wa none ari abantu bakubonye bavuga ati uyu muntu twamubonye nsaba imbabazi bwa mbere tumubona nsaba imbabazi bwa kabiri tumubona nsaba imbabazi bwa gatatu tumubonye nsaba imbabazi bwa kane bwa gatanu none aragarutse gusaba imbabazi ni iki kitwizeza yuko Jado turimo turareba yahindutse koko impamvu muri kano kanya abantu barimo barandeba ntabwo nje gusaba imbabazi impamvu mvuze ngo ntabwo nje gusaba imbabazi bura nasanze amagambo n'ibikorwa bitandukanye umuntu aravuga ejo abantu bakongera bakamubona ukundi rero wa wundi wahoze agaragara mu maso yanyu ubu ntabwo nkeneye inyungu kuri mwe cyane ikintu nkeneye ni ugupfira mu biganza by'Imana kuko byakwanga byakunda mwamfasha mukanyizera mugakora buri kimwe ariko ubu buzima buzarangira ubwo rero uyu munsi wa none unyizera nyizezwe n'umwuka w'Imana umwuka w'Imana gusanga unyizere utari bunyizere nuko ibintu birabye bimeze nyine ntakundi unyizere ariko gusa ikintu cya mbere kiriho njye w'agaciro mfite ubu muri kano kanya no gupfira mu biganza by'Imana kuba mvuze ibyo byose nkavuga amabanga menshi ibintu byose nabwo ari imbaraga zanjye sini imbaraga z'imitwe kuko nabwenge bwatuma wisenya kurushaho kuko abo banyamakuru bose nagiye mvuga yaba The Choice no kuri Big Town nta kibazo mfitanye nabo bari inshuti zanjye ariko nemeye kubatakaza kubwa Kristo yes nta nubwo babatakaza kuba babize ko ari pranka n'ubundi yo ntacyo babitwaye ntacyo babitwaye ariko nanone niwe menye amabanga y'akazi kabo hanze biba ari ibindi ariko ni ngombwa kubwa agakiza none se Jado uyu munsi wa none uri mu buzima bugoye kandi bukomeye
aho wagize umuntu kuba ati tujye gukina prank ni wakwiruka nk'ujyayo hoya ubu ngubu nza gaciro ko kurya 500 yange navunikiye nakwikurira pampegisi ngamenya ko nayikoreye niba byibuze hari abantu batanu bakinyizera nta mpamvu yo kugira ngo nabo mbatakaze kuko abo bantu harimo Brazil harimo undi harimo n'undi za nama zigenda zinkomeza muri runo rugendo ubwo urimo urumva rero ikigenza agaciro ko kuvuga ngo nikore pampegisi nkoreye 500 yange nzu buryo nyariye mu buryo buzima ngibyo bishyimba ariko ngibyo bishyimba mbizi neza ko bivuye mu maboko mazima ibyo ngibyo ubwabyo birangomeza kurusha uko najya gukora prank bakamihumbi 50 cyangwa 100 yes impamvu rero ndi kuvuga ibi ngibi ndi umugabo wo kubihamya kuko nakoze amaprank nza gaciro kari mu mapranka nzi no gusenyuka ko mu mapranka yego ubwo rero wenda abantu bashobora kuvuga ati uyu muntu uvuga ibi ngibi yakongye akabikora kandi mbizi impamvu ntabijyamo rero nzi nyungu zabyo nzi ni nyungu zo kurya make yawe yes hanyuma turimo tugana ku musozo rero ni rije jambo wabwira abakunzi bazabunishya badukurikiye kugira ngo byibura bongere bumve jado w'umukozi w'Imana noneho ni bumve jado w'amanyanga ngana gutyo ubu ngubu ikintu cy'ambere nabwira abantu kugira ngo mbabwire ni jambo riri kumfasha muri iyi minsi ikintu cy'ambere nabwira abantu basenge bongere basenge umugambi w'Imana uhora urwanwa pe yego Zaburi nshya ni kimwe mu binyamakuru byo cyo guhembura ubugingo bw'abantu cyo gusohoza amasezerano y'abantu bahawe n'Imana kuko navuga ngo Zaburi nshya ni inzira yo gusohora kw'amasezerano kuko hari abantu benshi bari bafite amasezerano yasohoye kubera Zaburi nshya uyu munsi wa none jado akoresheje abanyarudindiri nkakora uko nshoboye kose kugira ngo nsenye Zaburi nshya icyo nababwira hamwe no gusenga no kuyoborwa n'Imana n'impamvu Imana yemeye ko mukurikira Zaburi nshya kimwe mu kandi hari ibinyamakuru byinshi by'ama YouTube channel hano hanze mugahita mu Zaburi nshya nuko ari inzira yo gukira yaba mu bugingo no mu mwuka rero icyo nabwira abantu bo basenge bakoreje ijambo kuri Zaburi nshya ibihimbano by'umwuka noneho bakomeza no gusengera Zaburi cyangwa kugira n'ubugingo bwa beshi bukomeze guhembuka na bamwe mu bakozi b'Imana bagiye bashaka gupfa hari umuntu rutse kumbwira ijambo rikomeye nditekerezaho arambwa ati se buri umusirikare kuri abahagaze wenda ari ku burinzi waturuka hangaha ukagenda ukamutera icyuma ari hariya ndavuga ni hoya nibyashoboka ati none se wagenda ukamukubita urushyi ati nibyashoboka arambwa ati none se kuki Satani wari marica abakozi b'Imana akabicira hanze kandi bafite intwaro mujye umusirikare kuko afite intwaro utamukoraho niyo mpamvu rero abakunzi ba Zaburi nshya bafite intwaro kuko bafite Zaburi nshya yego navuga ngo iyo ntwaro rero na mpamvu yo kugira ngo abantu nkanjye bazaze no mu kindi gihe bavuge ngo baje kubica kandi bafite iyo ntwaro niyo mpamvu basenge kandi hari Zaburi igikunda kumfasha cyane ibice 36 ijambo Dawidi yavuze ngo icyakora kurakwarira umuntu ninjoro mu gitondo impundu zikavuga ndizera neza yuko iryo jambo abantu bakize indwara runaka bafitaga baza agaciro karyo nanjye uyu munsi wa none ni ijambo ririmo riramfasha bitewe n'igihe ndimo kuko uyu munsi wa none sinabwira abantu amagambo y'ihumure cyangwa se ngo mbabwire amagambo y'ibitangaza kandi nanjye ibyo bitangaza nabyo mfite muri kano kanya ahubwo icyo nababwira nta hantu na hamwe Imana itakura umuntu nk'uko wabivuze muri make kintu nabwira abantu kurira abantu bararize nibyo kubwa amagambo navuze nshaka gusenya Zaburi nshya ariko uyu munsi wa none nicyo gihe cyo kugira ngo ayo marira hanagurwe bamenye imigambi iri mu bantu bashaka gusenya umurimo w'Imana yes jado turimo dusoza rero nge nemera ko umuntu ashobora gukora ibyaha rwose ariko Imana ikamubabarira akagaruka mu murongo mwiza nk'aba mwana w'ikirara nayo mpamvu mva nifuza umuntu wumva hari cyo wenda ashobora kuba yagufasha haba mu kuganiza cyangwa se mu kuba yagutera inkunga ukabona niyo ngoto cyangwa se n'uwo mwambaro ya kubona gute ya no kuvuga ngo umuntu ushaka kumfasha cyangwa se wenda wumva ko hari ikintu yamfasha yumva kugira icyizere yes yumva ngiri buri uyu muhungu aragarutse reka nange mufashe yumva ngiri icyizere uwo muntu rero
niyumva ari ngombwa yuko yumva hari cyashaka gukora ndizera neza yuko kuri zaburi nshya hariho nimero ya telefone hariho nimero yawe uwo muntu azakinyuzeho nta kibazo uzakima ariko nanone uduhe nimero yawe kuburyo byibura aramutse baguhamagaye bifite bashe kwitaba ya nimero yanjye ya telefone nimero yanjye ya telefone ndumva atari na ngombwa nyagari ngombwa ndumva ari ngombwa kuko nimero yawe n'ubundi biri ku kinyamakuru ndizera neza yuko n'ubundi wanshaka akakunyuraho niyambura reka dusoze gutya tuvuga ngo mana data twese uri mu ijuru turagushimiye cyane ko wabanye natwe umugambi wawe ni mwiza ku mwana w'umuntu ijambo ryawe ngo nzibyo nibwira nzabagira n'amahoro si ibi kugira ngo mbare mu mutima w'ibyo muzabona hanyuma Jado yakoze byinshi bibi kandi bibi cyane ariko mu byakuzanye Kristo kwara kugira ngo uduhe ubugingo kandi uduhe ubugingo bwinshi kandi Imana ibabarira nta cyane kimwe kiba utababarira natwe rega turi abanyabyaha tujya dukorera ibi byango n'amaso yawe ni nayo mpamvu wabwiye ba bantu bari bazanye umudamu wasambanye ngo utarakora icyaha nagire gute namutere ibuye icyakora bibabaza Imana cyane kubona umuntu wahindutse nk'ingurube yamaze kozwa yarangiza ikongera ikigaragura muri wa mwanda ibyo byo bibabaza Imana kandi bibabaza Imana cyane naye mpamvu tugira gahinda iyo tubonye bene data muri Kristo Yesu bongeye gusubira mu byaha ndakwinginga rero kugira ngo umubabare kandi umweze umwoze rwose kandi izina ryangijwe nubwo bigoye kurigarura ari kuri Imana yabasha kongera kugira umuntu icyizere akongera kugirira umumaro mu gihe gikwiriye turamusengera mu izina rya Yesu Kristo kuko nzi kuri Imana y'imbabazi kandi uri Imana itarobanu nangwe Imana isumbanisha abantu twese uradukunda kandi dukunda ku kigero kingana ugire neza Jado umuremere amashimwe byazatunezeza tubona Jado asigaye ameze neza haba mu by'ubuzima ariko no mu bugingo ari muzima akajya hamya Imana ihindura umuntu rwose ndakwinze kugira ngo mugire neza n'abadukurikiye bari mu buzima nk'ubwo yanyuzemo nabo bagire neza ubasange ubeze mu mitima yabo dusengiye mwami n'abandi bagukeneye mu buryo butandukanye kugira ngo bagire neza kubw'iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.